Jadi orang nak ganti mira ke mira. Orang nak aku yes. Amat orang benda. Angai. Kau semua ni orang nak jago. Banda orang istari ice tu, susun. Nasih kau izin awal artist itu. Baik begini sa nyalutarama. Gisozi kagubu. Ewa. Baze bagane filime muri kodizi muri twatwikirire natwe. Kandi uvuge bari barayise. 17 n'itandatu kuri. Abasho kwitanyaho. Tonyo kwikaza mu biganiro bya VIATV ngira ngo muri kubireba umu star dufitane imbere yacu ngira ngo mu mwitegereze neza noneho ewa noneho irinete yambaye. Yewe hari ibintu bihera ubwo bagenda no kwiruka. Mutari mukurikira bakurikiye ibiganiro bya VIATV. KKG THE KIKONGO ni umusore wanyu nkabona yagarutse nje kuba ibintu byiza cyane bisanzwe abantu uyu mwaka n'umwana gukora cyane nta kudohoka tu ariko hakuntu umuhanzi yivuga tumenyere umuhanzi yivuga ati hakuntu yivuga nk'umuhanzi gato keza ndagukunda ukemere rekana n'abonye umukingo barashaka mureke mbasomere ni nk'icyo kimeye ko nka kucutse umwana gikeneye ko nka naramuti gisenka na murwa iyize tisuri misuri sikase nkwihekere mu byisi nana kumira yo mana ya ayo na warahi ngwana mumira niki bino nk'ibyo kuki wa mumira oya reka tubigaruke kuki wa mumira eu não tenho nenhum dia de hoje tu não me não me dá forma sou fata alright KKG THE KIKONGO usbe sore o fitizi na navegar em massa com gente ali tinha para gente para morir música de Rwanda morando em Rwanda desde o burjo no que já não via e TV e bom no burjo go co co aproximando já era bom ali chane KKG tu aí zama tico shows wajukora zaje zigaragaza ko ufite ibintu bikomeye cyane ufite ibintu binini cyane urimo ukora ukana abanyarwanda bakeneye impano yo kuririmba yaje ryari yatangiye ndi umwana tuma yatangiye yiga primaire ntajya njya muri korali kubera mu rugo nyine n'abadivantisti uzamurijwe mama akunda kuririmba ajya muri korali biraho ngaho gusa nyine indirimbo ya mbere nayikoze niga toronko nayikoze niga orevo tu mu wa gatatu nibwo bwa mbere nagiye situdiyo ariko ubundi KKG THE KIKONGO ni muntu ki si abantu bakurikiye VIATV n'abakunzi bawe muri rusange yabona ni umusore ushima imana n'abantu bamwe na bamwe bake bake kabisa akaba imyaka si ngombwa ngo yivuge bari barayise 17 n'itandatu kuri KKG tukuzi ku ndirimbo muri beza ndirimbo yamenyekanye cyane yanakunzwe hari n'izindi ndirimbo zirimo ndirimbo yakunzwe ya ndirimbo ibyiza cyane niba ewe serina gakubita ariko gake twumva nagenze henshi mbona bisinda bona kuruta mana yanjye ako bakobwa ujya ubakira ko cyangwa ashaka ntubahereza ni abagomba gushya hejuru urabije ko hejuru mana yanjye usibye ko atari wose turi na rimwe ariko ufanikira Sintex Sintex numujama wange nyine tuni inshuti inshuti street gutya nta birenze birenze ko munasimani ni cyangwa ni iki na rwuko ni iki ewa ntahe gusa nyine ni umuntu tubana mu buzima bwa buri munsi rimwe na rimwe donc turabona na kenshi cyane tu proje murongo wawe muri muzika kugira muri muzika kuva aho watangiriye kujya mu studio kugeza ubu tuvugana
bimeze bite ni experience ufitemo niki ubuntu maze kugeraho navuga yuko imbogamizi twari yaduhura nazo ni izijyanye na promotion no gukora nyine tu ukajya situkiri ukagira icyo ariko noneho uko iminsi igenda ishyira ni ko ibintu bigenda birushaho gutera imbere kuko amastudio yaranatwegeye ubu noneho muri iyi minsi nzajya mumbora ndimo ndakorana cyane na VMM Records bivuze ngo rero ngo agiye gushya kuko ubu ngubu no gukora cyane nta kubaga yarenge tu VMM Records ni studio tujye twumva ko ifite ibintu ifite imbaraga murimo murakorana guti actually right aha uti na studio yarabegereye VMM Records ni bimeze biti donc ufite mu projet bimeze biti mfite mu projet tu irimo irakorwa mu minsi mike ya muzayibona haraje yashye tu kandi VMM Records ni streaming ibikora fresh nashishikarize n'abartiste tu bayibegereza Nyarutarama Gisozi Kagugu ewa baze bagane VMM muri kodi zimuni tuba twigirire na tu right KKG the Kikongo urugendo rwawe muri muzika urabona biroroshye donc uri kubitegura nyenda vuga ko imbogamizi za bizizi imbogamizi za artiste duhura nazo akenshi ni ikijyanye na promosiyo ariko nyine ndaza gukemuka tu kubikeka kubikeka ni aha tuzagerageza tuganire n'abakora muri studio VMM Records nabo bagira ibyinshi bigira badutangariza ku bijyanye na promosiyo cyangwa se na ba artiste ku rugendo babegeranya n'iki ariko urumva nibo uzabidufashamo n'ubundi ko yene rwose hari umurongo ufite ariko tugera ku musozo kugira ngo tunakureke ukomeze byinshi by'ibintu bitandukanye uburimo niki ukeneye ku bafana bawe ndabizi ko bafite benshi ndetse no kugira via TV kugira ngo bamenye ngo uyu KKG the Kikongo ufite ijwi ryiza ufite ibintu byiza nk'ibi ngibi ewa na kirungo ni iki n'iki byo ntabwo twabigarukaho ariko n'iki wasaba YouTube channel nyine bagiye bayiteho aha ni nabyo nshaka tangaza social media zikoresha kugira ngo bagiye bakore subscribe bakore like basharinge buri kimwe cyawe YouTube channel ni KKG Rwanda KKG Rwanda bagiye yabana bagiye subscribe share basharinge like things like that. Uwa mushuti wawe musabye atari n'igirigi uyu Sintex ehana ndabara muhiye basa ka 111 akakabo ukikano ka kabisho kana ka si wa ni ndo nda una kande mira kamera wawe wana nakuyeres amatora bangara anga kuko simanyarwanda byagorana Man, ndabona isaha ni ice to solution. Isaha yo ni ice? Ako kabose ka. Akangaka ko, ndabona wa muteguro nyine tu, umuntu aba yateguye, reka tureke ku bijyaho cyane. Basi, ubusuzi, ubuzi zina rya. Ndabizi tu. Ubuzi zina rya, kubwira ko. Ndabona uca, kubeshya abanyarwanda, babeshya na ba artiste b'ibihugu, dore dore, mu magazi igihumbi cy'idolari, mu magazi iki n'iki. Icyo nzi ni uko gahirangaze ko batubeshye gusa icyo nzi cyo karahenze tu right reka tugushimire ariko ni iki wizeza abafana bawe tugaruka ku musozo ndetse ushobora no gutanga na nimero ya telefone kugira ngo aba artiste bagukeneye inama ibitekerezo bashaka kugutumira dore ko cyane cyane n'ibitaramo mu minsi iri imbere ibintu bigenda bifungafunguka ni iki urimo gusaba abafana bawe donc tugana ku musozo n'iki ubona imbere n'iki kijya mbere n'iki kandi ubizeza yabana mwumve mwongeye kuba ibintu byinshi cyane kuva none ubu mfite situwe indi hafi kandi yiteguye no kumfasha muri buri kimwe ngiye kuba ibintu byinshi bibaye isi nyinshi cyane ntabwo icyo nabasaba tu ni ukujya ibikorwa kandi mukabishigikira tu
Reka tugushimire. Murakoze cyane.